izina ryanjye bapfa kuya barinyize riturutse ko bari bapfushije abantu benshi mukuru wanjye data yashatse abagore babiri wa mbere babyarana abana cumi n'abiri haruko kumwe ariko marume niyo wanyise bapfa kurira ubundi data yaranyise mu nzu ya rwo data we yari yanyise mu nzu ya rwo iyo nabaga ndi bubandirwe nyogokuru nabaga nambaye isunzu umurizo w'urukwavu mu gahanga ibyo bitaga isunzu ubwo rero iyo yabaga isunzu ritabonetse nabaga nambaye imparango umurizo w'imparango igikoko cyitwa imparango inzoga narazinyoye biteye ubwoba nanyo inzoga bageraho banyita ruhogo ruhombora ibyahombye nsabimana arambwira ati mba rero ndagushyingira nsabimana nzaba ndabakunda akunda abagore none ngiye kugushyingira amafaranga tuyarye iyo ifaranga bye ni ikibata bituzuye ikimuga byuzuye igifuka kandi nawe ndakuzi ufite imbaraga niba ari igifuka ntikikunanira niba ari ikibindi urakikorera imigambi yacu ni ukwikorera iryo faranga tukajya gukirira ubugande nta n'ikindi nagiraga amavuta yose mushiki wanjye nkurikira ntiyigeze agura amavuta ubwo rero nararaga mfunze ibituta bwacya mu gitondo nkabikuramo yesi turongeye turabashuje mwebwe mwese abadukurikiye amahoro n'imigisha biva kuri Yesu Kristo reka tubabwire ngo nibibane namwe iyi ni Isezerano TV ni hahandi umenyera amakuru ajyanye n'ijambo ry'imana ubuhamya indirimbo ijambo ry'imana amateka ya bibiliya nk'uko rero mubimenyereye twabigize intego reka dushimire weho warangije gukora subscribe ariko nawe utari wakora subscribe turakuraritse manuka ugere muri ayo magambo yanditse mu mutuku urahabona handitse subscribe nurangiza wemezemo reba ku ruhande urahabona inzogera nurangiza nayo uyemezeho kugira ngo tubone uko tukohereza ubutumwa bugufiya bukwereka ko hari ikiganiro ijambo ry'imana ubuhamya tukugejejeho nk'inshuti yacu rero twihuse hano kuri kamera za Isezerano TV murahabona umusaza ni umusaza rwose navuga ngo ageze mu zabukuru amaze kugira imisatsi ibiri n'uruhara rurimo ruraza turagira ngo mbere yuko tuganira nawe amanze abasuhuze anabibwire amazina yiwe nitwa bapfa kurira Jean Damascene ni umugabo wubatse mfite abana mfite imbyaro zirindwi mfitemo batatu umuhungu umwe n'abakobwa batatu babiri bapfa kurira Jean Damascene mu mbyaro zirindwi turagira ngo tukubaze ubundi bapfa kurira Jean Damascene utuye hehe ubarizwa hehe ntuye ku gashuri umurenge wa Ndera akagari ni Cyaruzingi umudugudu wa Gashuri akagari ka Cyaruzingi umudugudu wa Gashure umurenge wa Ndera niho bapfa kurira Jean Damascene ubarizwa ubundi bapfa kurira Jean Damascene ni muntu ki kugira ngo abantu bagiye kudukurikira bamenye ese ni umupagani ni umukirisitu ni umuririmbyi ni iki turagira ngo abantu badukurikiye bamenye umuntu tugiye kuganira nawe yewe ndi umukirisitu umukirisitu wihanye nakijwe muri 1988 mu kwezi kwa gatanu kuri 12 numvise ijambo ry'imana umwigisha yatwigishije ku ijambo ry'imana riri muri mu gutegeko kwa 2:28 uhereye ku murongo wa mbere rivuga ngo niwumvire uwiteka imana yawe ukitondera amategeko yayo yose igutegeka uyu munsi izagusumbisha amahanga yose yo mu isi kandi imigisha yose izakuzaho ikugereho njye ijambo rero niryo ryatumye mpinduka cyane nari mfite ibibazo bikomeye nari mfite ibyaha numvaga byarandinze bapfa kurira Jean Damascene iyo twumvishe amazina nk'ayo yo muri icyo gihe tujya dutekereza ko rimwe na rimwe aya mazina bayitaga umuntu bitewe n'impamvu nk'izina ryawe bapfa kurira bari ku isi riturutse kuki izina ryanjye bapfa kurira barinyize riturutse ko bari bapfushije abantu benshi mukuru wanjye data yashatse abagore babiri wa mbere babyarana abana cumi n'abiri haruko kumwe bamwe bapfuye bari arinda zivamo abandi bapfuye bavutse uwa cumi na gatatu bamwitaga kuko nkurikiyeho uwakurikiyeho arapfa wakurikiyeho n'ingi bamwibanyita bapfa kurira ngo nyine ni nko kururera kugira ngo hari narwo rutamutwara ni nko kururera mbega banyita rero bapfa kurira
ariko marumeneye wanyise bapfukurira ubundi data yaranyise mu nzu yarwo data yari yanyise mu nzu yarwo marumerera aje arabihakana aravuga ati reka ubwo namwe mwarushyigikiye namwe mwakabije uyu ni bapfukurira ni ukuri uryaje kubera ko bapfushije abana benshi njyewe rero banyita buryo kubera urupfu ni urupfu rumbega rwatumye banyita iryo zina nta yindi mpamvu ubundi ngo bari bakwise mu nzu ya rwo bavuze ubwo bari bashatse kuvuga ngo ni mu nzu y'urupfu mu nzu y'urupfu bashatse kuvuga ko ari mu nzu y'urupfu ariko marume waraza aravuga ati wapi nimupfe kurera nibapfa kurera urumva ko nabwo ari kimwe no gupfa kurera nyine bavuga ati nako nikazabaho ariko nabayeho Imana ishimwe yakoze imirimo rero turagira ngo bapfa kurera harya watubwiye ko wabatijwe muri 84 abatijwe muri 1992 bishatse kuvuga ngo tugendeye ku myaka ufite nubwo tutayizi usibye ko wenda uraza kuyitubwira ubu umaje kugira nk'imyaka ingahe ngize imyaka navutse muri 1989 kwezi kwa gatanu mu kwa gatanu ubu rero ndabara nkasanga ari muri 70 irenze amezi turagira ngo urumva umuntu wakijwe muri 1994 waravutse muri 1949 birumvikana ko wakijijwe ukuze turagira ngo utubwire ubuzima bwawe bwo mu bupagani ukuntu wari umeze mu buzima bwanjye bwo mu bupagani icya mbere naravutse nsanga iwacu nta cyavuze cyo kurya n'inka zari zihari ariko noneho maze kumenya ubwenge ngejeje muri 1961 njye natangiye kuba umuhigi ntangira kuba umuhigi bunabaye umuhigi kuva muri 1960 kugeza muri 1988 nkijijwe rero ubuzima bwanjye cyane cyane nabaye umuhigi biranyura nyinjira cyane bigerayo hirya icya kabiri nabaye intore narahamirije nari nzi kubyina mu bakobwa nari nzi kubyina mu basaza nari nzi kuvuga amahamba nari nzi kwirahira n'uku n'amahino n'amahigi ubwo ni bwo buzima bwanjye ubwo nabayeho ni uguhi cyane cyane nabaye mu buzima bwo guhiga mu buzima bwo guhamiriza no kubyina naragiye ni ubwo buzima ndimo ndabwumva ariko ndagira ngo utubwire ese bapfa kurera yari umusinzi yari umusambanyi yari umujura turagira ngo tunyure muri make mu buzima bwa gipagani ukuntu satani yari yaragukoronije mbese kuva mbese bumva nakoreraga shitani iwacu hariya baraterekeraga njyewe rero kubera kumenya kubyina no kumenya no kumenya ibyo by'umuhigo amahigi kwasira kwirahira no kubyina n'amahamba nta mupfumu wandengaga iyo umupfumu yandengaga ujya kumuragura yabaga yanjyanye nagendaga nkababyinira nabyinaga rwose nkabyinira imandwa izi mandwa imbuzi abazimu bashaka kubyinirwa nkababyinira aba bandi bapfuye ari abahigi ngahiga ba bandi bapfuye bakunda inka bararagiye aho byasabaga ko tuvuga amahamba nyine tukaziririmbira tukazihamagara ibyo rero nabyo narabikoraga mukankeraho bankundiraga ko nkesha igitaramo guhera nimugoroba ukabyinira abazimu namara kubyina hakazaho ab'inka nkabaririmbira hakazaho n'abahigi ngahiga bakaburakeye ubwo nibwo buzima bwanjye rero biyeje muri 1984 ninjira kunywa inzoga ntangira kunywa inzoga rero ninjira mu kabari tutarajya muri icyo gihe cyo kujya kunywa inzoga ngo winjire mu kabari wakomeje kuvugamo kubyinira imandwa turagira ngo abantu badukurikiye tugize amahirwe tuganiye nawe ukuze bivuze ngo ibintu ugiye kutubwira cyangwa se tugiye kukubaza urabizi turagira ngo dusobanurire imandwa ni iki imandwa rero nanjye uko nazisanze nasanze hari imandwa ni ukuvuga ngo harimo abantu bapfuye babaga barapfuye
babagara rero bafite abagombaga kubabandirwa niba arabyeyi nk'abahungu batatu cyangwa bane cyangwa batanu bagombaga umwe buri mwana yagombaga kuba afite imandwa zajya agira gute abandirwa ubwo ni umudayimoni nyirasenge se wabo nyina wabo mbese bapfuye gutyo nge rero ni nari imandwa ya myogokuru na masenge nge nari imandwa ubwo nyine rwadate bari niyo nabandirwaga izo rero iyo niyo yari imandwa nge nabandirwaga masenge nkabandirwa na nyogokuru byara data ubwo bose n'abari barapfuye muri abazimu urakoze wari ukaze rero umuntu wabandirwaga abantu babiri ndumva nawe wari ukaze cyane turagira ngo uduhe nk'isura iyo mwabaga muri ku bantu ngo ni nk'ibihe bikoresho mwifashishaga mbese turagira ngo utunyuremo muri make utubwire umugenzo wo ku bantu ngo uko waba guteye umugenzo rero wo ku bantu nanjye ntabwo nabyinjiragamo cyane ariko ibyo nibuka ni ukuvuga ngo iyo nabaga ndi bubandirwe nyogokuru nabaga nambaye isunzu umurizo w'urukwavu mu gahanga nibyo bitaga isunzu ubwo rero iyo yabaga isunzu ritabonetse nabaga nambaye imparangu umurizo w'imparangu igikoko cyitwa imparangu ubwo rero ubundi habaga hari nk'inzogera bakoresha inzogera babyina mbese ubwo habaga hari umupfumu ibyo yadukoreragaho ni ukuguha inzoga ukagutera inzoga ni intango ukajya gutanga intango kwa nyogosenge kwa sogokuru wawe babandi bapfuye urimo kubabandirwa bakagira ibyo bakubaza abapfumu kanawe bakabisubiza ubwo ngubwo mbese ukaba uri imandwa mbese ni uko nguko byari bimeze ntabwo nakunze kubikurikira cyane turagira ngo dukomeze duhite twihuta wari utubwiye ngo ubugeze mu gihe cyo kunywa inzoga cyo kwinjira mu kabari turagira ngo tubwire ubuzima bwawe bwo kwinjira muri kabari ukuntu bwagenze n'ukuntu wari ubayeho muri icyo gihe ugeze igihe cyo kunywa inzoga nageze igihe cyo kunywa inzoga muri 84 nibwo natangiye kuko nyine nashatse 72 nkanywa inzoga ariko nkanywa izo nahingiye nkanywa izo naciriye ubwatsi izo nubakiye ibisenge by'amazu nyine byari ibigonyi nari ntarinjira mu kabari cyane ariko bigeje muri 88 niho rero natangiye kunywa inzoga ninjira mu kabari ariko bihagije nanyoye inzoga zigera naho nsenye nanyoye inzoga igihe kiranywa inzoga bihagije ninjira mu kabari yewe nkorera ifaranga mbese inzoga narazinyoye biteye ubwoba nanyoye inzoga bageraho banyita ruhogo ruhombora ibyahombye ruhombora ibyahombye ko shitani yari yaranshyize ku biyoga yari yarankuye ku kintu cyitwa umutobe akantu kose karimo akantu k'agatobetobe ibyo sinageragaho nanywaga cya kiyoga kimwe cyashaje cyashiririye nkanywa akanyanga nkanywa n'izindi byoga byitaga bya rwesa ingimbi nkanywa na wisiki nizo nzoga nanywaga ibyo rero byatumye nkorera ubusa mbese shitani ubwo yaramfashe ikintu cyitwa guhahira abana ikintu cyitwa guhahira umugore ikintu cyo kugura umwambaro ngo birahagarara shitani abinkuraho mbiye nakubwira ngo ninjye wa mbere warongoye nambaye ikositimu iwacu ni ikibagabaga hariya hari ibitaro biri ariko ntabwo nta mupagasi yampingiraga yambaye nabi ariko njyewe nakijijwe narabuze uwantabara uko ninjiye mu kabari niko natangiye kunywa inzoga kugura umwenda biranga ipantaro icika njugunya bigeraho binshiraho umugore ageraho yambikwa na nyina njye mbura unyambika rero ndemera mpfira aho ngaho ku buryo hari iwacu bageze aho banyita ruhogo ruhombora ibyahombye kuko nanywa bya biyoga bimwe bakajugunye bimwe bakamenye byasaziye mu kabari icyo ni cyo nanywaga rero nkamererwa neza singira ibibazo iyo nanywaga kandi ku tuyoga tumwe tworoshye narabyimbaganaga neza kugira ngo nkire ni ugufata icupa rya kanyanga nkaricirayo nkarenzaho urwaho rw'amacupa abiri nkashyiraho byera amacupa abiri nkikubita hasi nabyo nkasanga nabyimbutse ni muzima
ubwo buzima rero nuko ndakomeza rero ubwo nuvuga ngo nanywereye imirimo ibiri umugore atabonye n'ijana noneho n'umunani wanjye n'inzu yanjye ndabihirika ndabinywera nabyo ndayanywera umurimo umwe nawunywereye hari iwacu uwa kabiri nywera kwa niyo nzima mu busanze isambu nyihirikira hari inyabikenke hagati ya nyabikenke na karama niho nayamariye ubwo ngubwo rero bigejeje muri 86 nibwo nahiritse iyo nzu mireka n'umunani wanjye wose umugore ahitane ajya iwabo ansigira abana batanu mbaho ngira ubuzima bukomeye cyane mbese rwose bikomeye ndapfa n'abana mbumbisha inzara ku buryo nabonaga amafaranga sinibuke ko mfite n'abana ntazabyibuka nyamaze watubwiye ko hari ijambo ugeze kuvugamo rijyanye no kubaka duhite dutekereza ko uri umufundi turagira ngo dusanishirize ubuzima bwawe bw'ubufundi no kunywa inzoga cyane cyane ko tuzi ko abafundi badahita kuri kabari no ku bagore ariko twebwe turagira ngo dusanishirize ku buzima bwawe bwo kunywa inzoga no kuba umufundi ukuntu byari byifashe muri icyo gihe kunywa inzoga numva nari umufundi nabanje gukora nkora mu gifundi nyine nkorana n'abazungu nakoreye abatiriyane nakoranye n'abashinwa ariko nyuma yaho natangiriye ngiye ku mafaranga mbese mu buzima bwanjye bwo gukorera amafaranga natangiriye kuri 5 muri 63 ndazamuka bigeje muri 66 muri kede mu kwa padiri hariya kuri misiyoni y'ingizi nkuru ya Kigali nkorerayo 30 muri 70 ubwo twakoze gatedra iri hari ya muri Saint Michel nkwe baduha 40 ubwo ndahava mbamaze kumenya kuko umufurere wadukoreshaga yatwigishije n'igifundi ubwo maze kukimenya nyivamo natangiye gukorera amafaranga nkorera 180 ubwo nkorera 180 rero nibwo no kunywa inzoga byazamutse ubwo mbese ntangira ubwo kunywa inzoga ntangira kunywa inzoga ntangira gukora gusa nkorera akabari aho ngaho mu Kiyovu nahakoze nkorera umufundi nahavuye ntacyo mpavanye nakoranye n'umugabo witwa Ruhago yacuruzaga Kanyanga niwe nakoreye mpavuye njya mu Bashinwa ku Kimihurura majya mafite amapantaro 3 mpava ntagira n'imwe zaranshiriyeho ndanywa gusa ku buryo bajyaga guhemba abandi bakishima ko bagiye guhembwa nkasanga abo nanywereye ayo mbari mararuta ayo ndi buhembwe nta mahoro ndagiraga ubwo rero kugira ngo bayame bampembaga nyatanga ukanya nari mfite umusaza azunguriza umapurusa agahita yongera anguriza 3 kuzamwishyura 450 ubwo rero naho bukeye imyenda ishiriyeho mbona sindi umufundi ukwiye kugira ndi umufundi udakwiye gukora mu mujyi ubwo mbura icyo nambara mbega kugira ngo njye gukora mu mujyi kandi nkora buri munsi akazi ni njye wakwivanye kubera ko kubura icyo nambara kandi nkora ubwo ninjira mu giturage rero giturage nibwo bamfashe mpangira gupatana amazu rero inzu narayubakaga abantu nakoreye narayubakaga nkayuduza mbese ni ukuvuga ngo ngiye kwaka amafaranga uze mpemba abakozi njye nkaba niciriye umuryango wo mu gikari nkaba ndagisimbutse ubwo nakijijwe mfite narambuye abantu benshi hari ubuhamya twigeze kumva bw'ukuntu ngo wapatanaga inzu hanyuma ukayibumbira amatafari ahari ukayubakira fondasiyo wamara kuyubakira fondasiyo ukayizamura ngo ukanayisakara uri umwe kugira ngo ubone kunywera inzoga turagira ngo ibyo nabyo ubitunyuremo ukuntu byari bimwe ibyo niko byagenze rwose ngeze mu giturage inzu ya 12 cyangwa se 18 nayubakiraga 60-70 noneho rero kugira ngo nkareba kugira ngo nimpatana ninshyiraho abakozi nshobora kuyuzuza wenda basigajemo make kandi niba 20 ntabwo bidashobora kumpaza ubwo rero nakubwira ngo inzu y'umuhungu witwa Murindahabi ya 8 kuri 6
nayubatse fondation y'amabuye nivomera nikatira ndayizamura ndayuzuza nta numufundi nta numuyede umuyede namwe nashatse umuyede wo kumfasha ibati hejuru ibiti ni njye byizamuriraga uwo twajyaga kubona patanaga nawe yazaniraga ibiti rimwe ibizubaka inzu yose namuteye akabigura noneho njye natangira kugera ku gikwa nkabi inkubaka igikwa cy'igitanda ku buryo mpanga ibitafari mbanza nkapanga urwondo kandi naheraga kuvoma nka saa kumi z'ijoro ku buryo saa moya ntangira mba nkinshije n'urwondo urwondo nakoraga nakataga kandi narukoreshaga iminsi ibiri ubwo nkurira rero amatafari nagereje y'inzu nayizengurutse hose inyuma n'imbere nkazenguruka n'amatafari namara kuzenguruka hasigaye nkajya hejuru nkanagaho kandi icyo gihe ni ukuvuga ngo wemeraga ko mukorera yabaga yizeye ko mfite n'ijuru n'urwagwa mu cyumba hariya nakoranaga urwagwa iyo nzu yamurinda habi nuko nayubatse ndinda nyuzuza inzu y'umugabo witwa Kaguru twamwitaga Mutabaruka hariya mu masizi ya Karama ariko yari yaracitse akaguru nayo nuko nayubatse fondasiyo y'amabuye yari ifite icumi ku munani nayizamuye gutyo njyenyine nyihera muri fondasiyo nivomera nikatira ndayubaka ndayuzuza ashaka y'iki nabonaga n'intanga amavansi mu bihumbi mirongo irindwi nindamuka ntembyemo abakozi nkabara iminsi asanga iminsi ishobora kuba yampamo nk'icumi wenda nafatamo inyungu y'icumi asanga icumi rero njye sisho ntiryampaza ntashwe ubwo rero nicyo cyatumaga mvunika ni ugushaka yo kunywera kuko nabaga mfite ijerekani mu cyumba ku buryo inzu nzayuzuza ihwanye n'amafaranga nakuriye hari ubundi buhamya nanone twigeze kukumvana abadukurikiye barabona ko uri umusaza rwose ukeye wamenye Yesu gucya kwawe nta kindi wabikesheje ni ukumenya Yesu ariko hari ikintu twigeze kumvaho ku buhamya bwawe ngo menya barigeze kugusaba bakagukwa turagira ngo aya makuru nayo yaduhe ayo makuru arahari rwose muri mirongo irindwi muri mirongo irindwi niho nicaye n'umuhungu witwa Nsabimana Siriyake noneho Siriyake rero turicara turaganira yari umuhungu w'inshuti yanjye n'undi muhungu witwa Byigiro nsanga ndimo amafaranga 250 nsanga arimo iry'itanu Siriyake Nsabimana twibaza rero amafaranga tuyakura Nsabimana rero arambwira ati ngewe rero aya mafaranga turayakura kwa Nzabandora hari umusaza witwa Nzabandora wari yaturutse Rukiga yari atuye hari iwacu Kibagabaga nta bana yagiraga yari afite umukecuru umwe yari afite ibipimo by'ikawa bitatu yari afite urutoki runini yarahingaga cyane ariko twabona ko ntatajya yambara umwenda yavanye uwo bari wacyambaye ukabona ntarya n'inyama mbese turamurira ntajya no mu kabari tureba dusanga nta na banki azi turavuga ati uriya bigabo uriya mugabo biriya bifaranga ikawa ze zatwagwaga n'abapagasi turavuga ari amafaranga kwa Nzabandora ntari muri banki nta handi yashyize kandi urabona ibintu afite ni byinshi amafaranga ariwe mu nzu kandi akunda abagore yakundaga abagore rero yacyuraga yari afite umukecuru umukecuru we yaramwirukanaga agacyura mu cyumweru mbese ejo akaba yagize ejo akaba yamwirukaga agacyura mbese yacyura umugore akimukecuru akigendera umugore yamara iminsi ibiri nanone akigendera umukecuru akagaruka ubwo rero twemeye Nsabimana yarambwiye ati ndagushyingira nari mfite imisatsi nakozagamo w'imbwa nari narawuteretse kabisa kabisa amavuta yose narayagiraga nagiraga amavuta yose mushiki wanjye nkurikira ntiyigeze agura amavuta ubwo rero nararaga mfunze ibituta bwacya mu gitondo nkabikuramo namara kubikuramo nkawurambura neza mbese nahozagamo w'imbwa imbwa yanjye niyo yabagamo Nsabimana arambwira ati mba rero ndagushyingira Nsabimana akunda abagore none ngiye kugushyingira amafaranga tuyarye iyo ifaranga bye ni ikibata bituzuye ikimuga byuzuye igifuka kandi nawe ndakuzi ufite imbaraga niba ari igifuka ntikikunanira niba ari ikibindi urakikorera imigambi yacu ni ukwikorera ibyo bifaranga tukajya gukira i Bugande nta n'ikindi bo
Tabimana rero ndagwereseshe imati. Urabona bizajya amati birajyamo. Ubwo rero twari dufite inshuti yacu umusore witwa Ntaganda wari umaze gushyingirwa. Turavuga ati rero turakura imyenda kwa Ntaganda umugeni. Ngo twaramanutse no kwa Ntaganda mu masaha 11. Turavuga ati tutise umwenda yari afite umwenda bitaga Dioreni. Ni icyenda kimwe cy'abakire. Mbese umuntu wabaga afite umuryango usobanutse n'icyo yaguraga. Icyo cyari kigezweho. Kenda ari gifite nka metero esheshatu. Ngo twaramanutse turamubwira ntibigeze batubaza n'icyo tuwushakira. Ubwo umugore yahise awuduhereza nkubita n'igitambaro nshyira mu mutwe. Umusatsi turawurambura neza turangije tuwufungiramo. Umusatsi tumufungiramo nkubitamo igitambaro. Icyenda ndakinda nkisesuraho gutya. Kiramanuka kigera ku birenge ariko nambaye imikabutura n'ikuta. Ubu rero turamanuka jugujugujugu no kwa Nzabandura. Twahageze rwose ku buryo umuntu akireba nk'ikinya. Narebaga ikinya abantu bakigenda. Hari hakiri kare rwose wabonaga ari kure. Noneho rero turamanuka Nzabandura nsaba Imana yabimugejejeho. Yamubwiye ko amuzaniye umugore mu kanya. Umukobwa mwiza usa n'uwo kwa Nyagasaza. Ngo Nyagasaza ni data. Mushiki wa mukobwa mubwira ni mushiki wanjye nkurikira. Umusaza rero yaragiye kugurira urwagwa amacupa icyenda. Aragiye mbese agiye ku isoko aguza ikirago gishyashya. Agiye mu gishanga aciye ubwatsi. Aya afashe imitumba. Arayirundarunda. Ubwo rero twaratugiye tugeze mu rugo. Umukecuru twahuriye mu marembo asohoka nanjye ndinjira. Ndagenda nuko Nzabandura yatwakira. Maze kutwakira nari nzi rero ko ndi bugubangira bugira ikibazo ko nsangamo ibyumba bigatuma ntabona amafaranga vuba. Noneho njyewe nageze mu nsanga inzu ye nta cyumba ifite. Nta cyumba kibamo. Nsanga harimo uburiri bwonyine. Ubwo arantambutse nicara ku buriri hariya rero. Nicara ku buriri ndarambya agatakenda n'agapfutse. Noneho rero tumaze kurambya. Ubwo araziyare mbese Nsabimana yamubwiye tumva rero. Ubwo yaratwakiriye aduha ibyo kunywa. Nsabimana ati wapi ntago ntinda nguyu mugore mukuye ahantu hakomeye nyamara ntuzankuza isoni ariko twari twavuganye ko azagira ko azaza akavuga imisango vuba na vuba yamara kuvuga imisango agahita amuherekeza akamutindana mara kumutindana nanjye ngahaguruka nkashaka amafaranga mbese ni ukuvuga ngo amutinda aramutindana nanjye mpaguruke nshake y'amafaranga ubwo rero Nsabimana yavuze imisango vuba vuba adukubita 200 y'abashyingira abaciyeho abaramuherekeje nanjye mba ndahagurutse maze guhaguruka rero ubwo nafashe narirutse muri bya bimuga nahageze nsanga harimo ibimuga nitegereje mbona mikinini ndavuga nti nikiriye ubwo ngubwo nicyo nahereyeho ndayabura nsanga harimo ibikaha byabuze ibimuga byose ndabizenguruka nsanga byose ni ibishyimbo harimo haburiyemo ibishyimbo kandi haburiyemo ibikahwa kandi haburiyemo ibitabi inzu ndayizunguruka ibimuga byose mbura amafaranga ubwo ndavuga nti yari ayaryamiye akarago ndakazinga ndakigika nsanga ni urukangaga rushyashya narwo ndaruzinga ndarwigika nsanga ni imitumba nyegeka ku nzu amafaranga ndayabura nkuramo amashyiga nsanga wapi ndeba hejuru mu gisenge ngo ndebaho yaba yacisha ndahabura nsanga ni umurayi amafaranga nyabuze rero icyo nakoze ngo nakuyemo ikote nakuyemo cya gitambaro cyo mu mutwe ndakizinga nshyira mu mufuka y'ikoti imbere ndangije cya cyenda nkizingira mu nda nsigara ndi umuhungu noneho w'umusore umusatsi ndawunyorosha neza nkubitamo wenga nshyira inyuma uko bisanzwe mbo ndangije urugo ndahaguru nasohotse mu nzu nk'umugabo urumva umwenda nawuzingiye mu nda gitambaro nshyize mu mufuka ngize gutyo ubwo ndasohoka ndagenda rero jugujugujugu ndazamuka ngeze ruguru mpanana Nzabandura ataha yiruka se Nzabandura ko yiruka bite Nzabandura arambwira ati mvuye guherekeza abashyitsi abashyitsi se hari icyo bazanye ngo tujyane Nzabandura arambwira ati wapi ntigenderesha ubwo nazamutse nirukanka rero yena no kwansa Imana Nsabimana nkubita ijana ngo twigira mu kabari turinywera ariko mbwira Nsabimana mba rero Nsabimana uyu mugabo ni ukumuhungeta ukamuhungeta n'utamuhengeta aradukoraho ubwo rero ni ukumushyiraho ibikabyo kugira ngo atume twagende cyangwa se acecekeho kuzongera atazabivuga ubwo rero Nsabimana ibyo tukibivugana Nzabandura baragarutse agarutse njye mpatira inyuma y'inzu ababonanye na Nzabandura
Ariko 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 ariko